Na rimwe aguhita. Wowe umuchéri ndamusangayo. Cyakoze Imana umfashe, ariko niyo umusangayo we, he, ni Imana irahaba gusa. Imana ifashe musangeyo. Umuchéri ariyo we, sha chéri. Aho ni ibintu biri kuza gukomanga umuntu yiryamiye, nta soni ufite? Muri se nkaho uri mwana uri kuza gukomanga ngaho wandaya. Ese n'ibiki bigenda? Wowe n'ibiti byagute byo kuza ukunkangura mu bitotsi? Ahubwo se kuri kuvugira mu nzu birenze wa? Bune nkaho uri kuza kwirirwa gukomanga ahangaha, ahangaha uje gukora iki? Uje gukora iki? Ngita ndi umuntu muzima uri kumbwira ayo magambo. Ubwo unyise iki? Ntabwo ndi umuntu muzima. Imana atari umuntu muzima hano uri kuza gukomanga uhabaza iki? Cyane gushaka agasongo chéri wanjye kandi. Gasongwa chéri wawe ntawe uhari. Ngo iki? Ntawe uhari. Muri se nkaho gasonga gutereta nkande ndi gusa yabuze abakobwa atereta. Nose we katagutereta? Impamvu njye atarereta nuko ndi mushiki we. Ukabimenye nini? Nyenda akabimenye ko ndi mushiki we. Wowe uri mushiki we, ngenzi nde? Wewe si uri ikiraya cyo? Ngo ndi iki? Uri ikiraya cye. Nawe wabindaya baba. Bamudanganya aho ugeze maye gusa nta n'uhari. Sha chéri. Ndahitira ujya kumureba maye. Aka gafone ngiye kukaryamo makeya. Cyangwa se Mbona wari indaya ze kukwirebera. Indaya? Indaya. Bikanga sana waza kundeba indaya. Komame yanjye kandi yaje. Kandi faranse usigaye waratokowe mu mutwe. Reka reka, aje kukwireba kumbwira ati ngo gasonga ari hehe, ngo nyine aje kukureba. Ah, wagiye ugira n'ururimi ruzima byibuze. Ni ukuri ari mu nzu. Namubwira aze, mubwira aze. Indaya uze nge nsigaye nsurwa n'indaya? Reka reka, nge gasongo narihaye, nta ndaya ijya imfura. Reka reka. Reka sigaye indaya yawe yaje kukureba wari uri kumakara. Sha chéri. Ah, uvuze ngo nguki? Faransi wagiye ureka kundwaza malariya. Data chéri, uyu mwana wanyu w'ivuriro imwe wasanga arategura. Faransi, ndakwamye, sura mu nzu yambirata. Umeze ute? Cyandave. Yego, ikibazo cy'umutima wanjye kicara iruhande. Ahubwo se yari umeze? Sha, urebye meze neza, ariko nyine none se kunumbuye? Sha chéri, ni uri kumana gutunguye kandi basi. Ntabwo bisanzwe, ntabwo nari nzi ko ukora iriya surprise nk'iyi ngiyi. Biragushimishije cyangwa birakurakaje? Hari akantu usanze ndi gutekereza keza, none ako se ako ni nk'umwaka kuba uhita unungura. Nari ndimo ntekereza aka gatelefone kujya kukagurisha ngo mbonemo nk'igihumbi nyine cyo kunywa agacupa, urumva? Ngaho mubwire. None ubu ndabona ngiye kukagurisha kugira ngo nguriremo iki nyine. Nzi ko ndayanywa agacupa, ariko ubu ndabona ngiye kukagurisha kugira ngo nguremo agafanta. Hari ikibazo se? Nta kibazo chéri, nimba watekereza bigurisha. Kukagurisha. Urabishyigikiye nkagurisha njye Ariko se chéri, ibibazo urigurishije twajya tuvugana kuki? Ndajya nguhamagara. Umpamagaza iki? Hmm? Umpamagaza iki? Ambaza agasida, urareba iniga nkanjye kuguhamagara byanyu. None chéri, usigaye ukoresha n'utudini se twabasha kumuhamagara? Weho kujya nguhamagara ngo reya we kuva kukanyumva nese inkunda wayikuye. Ngaho bati hamagara mama wanjye musize mu rugo, ndebe karakumva. Mama wawe? Hamagara ngo mama reya we, uhamagare cyane ndebe karakumva. Uze ko nawe ndi guhamagara weho nkunda, naba ndi gushaka mama Nta wawe. kibazo chéri, navuye mu rugo nyweye nariye, umva rwose ndakwinginze ko utayiguriye. Hey, Imana ishimwe nibije niba uje igifu wacyujuje nta cyane ndakarokoye Rwose uyu munsi. Nagipakiye pe. Eh, hagati aho rero. Nose chéri. Meze neza. Uri kwibaza iki? Hmm? Uri kwibaza iki? Sha, urareba nyine meze neza, ariko nubwo uranubwo usanze ndi gusa nabi ariko nyine Ahubwo nta yewe musitse wanabyiteze, yewe usubiriza se simfata, ndavuga ati chéri ndamukunda, bitanza gutyo. Uraryamye urarota uhita wati ndamukumbuye, nkumbuye gasongo, reka Ni njye ukuri ko kumenya. Imana mbanza ntanakurose. Ah, Mba Gasongo. nakurose turyamye, nimba nakurose turi mu tujya kwiruka nakurose. Tugize ute? Bikanze iki? Cyangwa gasongo naba naradomoye. Chéri, ngayishime wadomoye. Yingo. Cyane rwose. Kanishime. Neze si urwego nishimye. Nese kunsetse? Action. Ariko chéri, ibyo byishimo bya noneho binangaye. Utumbwe ngo nishime, ndasetse nishima. Chéri yanzu mwese nyine sinishimye. Ubu ko wishimye nk'umusazi neza neza. Nko muki? Nk'umusazi ariya hirya iwacu ku muhanda nkunda kunyura, nkunda kubona umusazi ariko ari guseka ubusa, yizunguza ukuntu. None nawe mbonye wagira ngo utuma, ariko chéri, ntabwo ngututse. Bivuze ngo wakundanye n'umusazi? Oya, ntabwo ngututse chéri, oya pe. Imana nayo nkunda pe, kandi nayo ndi. Eh, nibyo ukunda. Imana ishimwe, Imana ishimwe rata. Rero kuko chéri, nubwo nyine nakubwiye ngo nakurose, nakurose nuko Imana bwawe. Mama. Ndi kumva koko nk'uko nabirose, nk'uko nabyifuje bya buri. Rero nakurose tugiye kubyarana umwana, turi kubatwika shashira. Chéri, None se ngo kugira ute? Sinabivuze chéri, ubwo si ubwo noneho wubake ko nduzikiri. Ntabwo ndi ready yo kubyara, oya. Kandi byongeye ikintu cyo kubyara, ntabwo nari nabaza mama ukuntu babona umwana. Umunsi mama yambwiye ukuntu babona umwana, nzabikubwira. Shasha, imana imitetaho. Gute se? Uzi ko chéri, umutima nagira ngo byawe uracyari umwana. Ese ubu urabona nari nakora? Ndacyari akana gusa n'ubwo. Chéri, do nagurikora ko amezi twaramye. Ubwana. Tekeza neza, barakuze. Ubwana. Ibi bintu se ni ibiki se babyometseho ubwo ngubwo nyine? Chéri, noneho uranyumvise, sinakuvuga ngo umeze nk'umusazi ukunda kunyara iwacu, nawe niwe ukunda kuza ari kwishima mu bwanwa akavuga ati si ubwanjye. Ntambwira icyo washakaga. Nyine chéri. Karame, karame, karabo. Mbese kanjye. ukuramo kano kantu nyine kari mu nda. Oya, nese kuri kunywa wumva umubiri uzanye amashanyarazi. Ahubwo se kano gasura ntabwo kakuruma? Agasurira. Kaza mu mutwe wawe. Ngakwica. Kamwica. Nyine uri kunkoraho nkumva nabibwira mama kandi. Hamagara ka kapiti kanyu kabaza kari kuntukabwira ariko cyangwa karatandukanye. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Nzikane. Basi chéri, nari ngiye. Aho. Sasa kwa huu mnahala ulioingia. Ikinyarwanda uri kuvuga ntabwo ndi ku Ndashaka ko tuhatwika uyu munsi pe agakombe. Twatwika, ducane umuriro. None uyu muntu uba uri kunturaho urugi. We Gasongo, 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 wari uzi iki se none? Iki se? Uzana imari danger yo ya indi y'ubwonko noneho, ku buryo noneho uzahita urabona ati noneho wa danger bya fresh. Kagira inkuru. N'umunwa we kuyibara ahubwo. Udukweto se? None utu dukweto njye muri hariya n'umuntu mu mutwe byivanga hagati, uyu nguyu nariye kabaye karararika. Ako kantu. Tuvuge ngo twariye, noneho bari kureba ukuntu utu dukweto ari fresh, noneho ni ukugakubitamo. Reba, ni ukugakubitamo ukajya kureba chéri wawe. Kadungu, zana turebe, zana turebe hano, turebe, zana turebe. Ko wikanze Kadungu, uyu muntu se uramuzi? Hmm? Uramuzi? Gusa uyu yaje gukora iki hano? Yaje kunsura. Ujya se nawe arahagera. Ahubwo se gaso kutari kunsobanurira, niwe ukuzanira imari zo kugura? Nta naho muzi. Gasongo, uranyihakanye koko. Ahubwo se zana nanjye ndebe se nkuti, zana ndebe wenda nanjye nawe ndaguteza imbere nimba. Ariko sha, ni wowe ntabwo nari narebye neza. Kadungu, uyu muntu umuzi? Uyu ndamuzi. Ntabwo muzi. Kandi sha chéri, nawe sinzi ibintu Kandi usigaye Gasongo, umenya. Nawe uri kuncabiranya, nawe uri kuncabiranya, uri kuvuga ngo ntabwo nzi, mu kanya ugahita uvugisha kuko uvuga ko nzi cyane ahubwo. Wowe se waba utanze nkabazwi nande? Hoya gaso, mwere kwicira mu rujijo, mumbwize ukuri, ni wowe agurisha imari ze zose? Ariko ubundi nabamo imbugurisha aho bikurebaho iki ubundi wowe? Cyangwa Ariko chéri, chéri, Uretse- gerekane n'abasazi, gerekane n'abasazi. Naba mbimugurishaho hari ibyo byaba bikurebaho? Kadungu, kankubwire, wibuke ko ari inkoko yo kwa runaka, uri kubyibuka kwa Mabizo? Ndi kubyibuka. Wibuke ko ari inkoko yo kwa nde? Ariko ntabwo ari njye waziguze, nako urebye njye nta nubwo muzi, ni ubwa Umva. mbere uyu muntu mubonye. Kadungu, nako hoya, nako Gasongo. Ebye ingona ebyiri. Gasongo. Karame chérie. Ngo chérie, chérie, ufatanyije n'umujura wakwirwa mudakora ibintu by'abandi. Ese Wewe njyewe ureke ndamuzi. kuzanira Ubundi ni iby'iwanyu sha. Ariko ubundi ni wowe uri kungira gutya. Bawitonze nanjye sha, bawitonze, dufite ahantu turaza guhurira hahandi handani pembeni. Urambwira neza ahubwo uburyo wageze hano. Inde, inde, inde? Wowe wanjiji wawe. Ahubwo se mubanze munsobanurire. Kadungu, oya, nako, yewe muntu, uyu muntu umuzi he? Ngo yewe muntu, ako wavuze mu izina kunze. Ibintu byose ko tugiye kubishyira hanze ubu ngubu. Ahubwo Niko. Kamubaza. Kadungu, muretse muri babiri nayahe nawe ibyo cyagiye wayizaniye Gasongo arayigura. Kere guhebebera mu marimbi y'ikuzimu karindagira. Ihene. Njye n'iby'ihene n'ay'iby'iwanyu. Ibijurano. Njye nta bijurano ngura. Uvuze ngo iki? Njye njya mu isoko. Kandi wowe n'iby'inkoko Ahubwo n'iby'inkoko. muziranye hehe mujya kwiba mu Kadungu, si nawe Gasongo, mbanza mwese muziranyeho, nimba mujyana kwiba simbi. Ah, uyu Umva muntu nkubwire nawe- vamo, oya, reka tuve mu bintu by'amagambo, ubwo utu dukweto turankubita amanga ye baba kwe. Mbese njye njya kugura Niwa inkweto mu neza. isoko. Njye njya kugura inkweto mu isoko. Oya. No. Mane ni ukuri mbabarira nconeshaho gatoya nubwo Ngo ni imyenda wambaye. Nubwo wamigita. Ni wowe kugurisha. Njye ngura ibintu mu isoko. Ino mari ni makeya, wowe nari nubwo wankubitamo ibiceri teza makaburi mwana ibintu bya Rero bya kankwereke. Kubera ko ngura ibintu mu isoko. Nyereka ndareba. Iwabo wasenkaye. Ko nawe. Ako rero genda mvira. Gasongo, rero umva ukuntu tugiye kubijera rero, muri bya 2500 mfitiye. Nta banga mfitanye nawe wa muhungu. Wahita tubishyira hanze. Gadungu, utwo rugo uri musaza wanjye ni utwo shashe twigendere. Tugende. Mugiye he? Mugiye he? Gasongo, mani, utarankubita amafaranga ngiye ndajya kunywa akantu, ntabwo wancika, unyumve neza, cyangwa ibintu byose Mani chérie, hari ibyari mbishyire byanzanye, hanze. tugende tubikore vuba n'itabi. Ibyo byafunze. Ibyari byanzanye, haguruka. Ibyo byafunze. Barakujyanye. Ibyanzanye. Barakujyanye. Banjanye. Chérie, ibyanzanye. Si ubona se ko banjanye? Ntabwo bakujyana, ntabwo bakujyana. Tugende, chérie, tugende. Nyine genda tuzavugana. Akareka, ntabwo wancika, ubwo se uri kubona byagenda gute? Oya. Umva we, witonde. Murekuze Kadungu. Ube witonze we Kadungu, murekuze. Natagukubita nkagukuramo. Kadungu, wabikora. Murekuze. Murekuze Kadungu. None se kandi none se. Turamutanyuraho kugira ngo Kadungu, hoya, murekuze.